Ndashaka kubabaza, mwaje muri iyi misi? Twaje muri misiyo yo gushima. Njye naje gucuranga. Twaje muri misiyo yo gutwara umugore no gucuranga, tugacurangira umugore wawe akishima. None ko mura mumeze nka mushaka kumushimuta, mwebwe mwe muracurangira umugore agatangira kubahobera. Kubahobera byari mumbwire umuntu wakubwiye ngo uhobere Niba umugore. yamuhobe. Afana ducurange nabi. Niba yamuhobe. Yacuranze nabi muravuga ngo Genere mukora iki? Ndirimba neza none. Ni gute nyine wowe umugore wavanye ko twari kumucurangira akaguhobera? Mwabigambanye. Tugambana se ntabwo nari mu umugore musenge. W'umufana nta n'isano ufite. Aya ngo nuko ufite dread. Nuko ufite direde, ngo direde ngo akagozi kamwe ngo kagura 15,000, ngo ni umukire. Akagozi kamwe kagura angahe? 15. Niyo mpamvu umugore wanjye atangiye kuguhobera avuga ngo ufite ijwi ryiza. Abacuranzi kandi tuba dufite neza afana. Fani, tuba dufite Yaracuranze irari. neza, niyo mpamvu kabisa. Ah, umugore wawe nawe ateye neza. Ngukisha. Iriya gitari y'umugabo hano ukuntu iteye neza, kuyicuranga rero tugacuranga. We mujye mumenya uko mugenda, sibyo? Afana niwe wabwiye ngo ndirimbe, nari nanze no kuririmba. Bayengere kamengere ku modoka. Afana. Sha musobanurire. Afana mbabarira. Ninde wababwiye kuza gushimuta umugore wawe? Afana ntabwo. Ubwo ni uyu Ziba. mugabo, ubwo ni uyu mugabo. We. Nyine cyari n'umwana. Wese. Nyine cyari n'umwana, sindujuje imyaka 15. Jesus is Lord. Tujye tuvugisha ukuri, urangana n'uyu mugabo, njyewe ndacyari umwana. Ibyo nta nakoze, yaba yashutse, yaba yashutse. Afana umuntu namushuka angana gutya, ubona namushuka. Ndacyari umwana nyine. Banze ko tuza gucuranga. Ese warambya? Akanywa inzoga afana, ngenda nabivuga byose. Uvuga ibiki? Uvuga ibiki? Wabonaga ari Mu muzima. buzima bwanjye sinjya inzoga, ndarahiye, sinjya inzoga. Njye nicyo nzi nabikoze. Sinjya inzoga. Mwumve. Usibye Mwumve, babaza babwiye. Maze umwaka wose, usibye kuwa gatanu gusa, usibye kuwa gatanu gusa. Ni akantu keza. Bamaze babwire. Turayafata. Mugiye kunyigisha gitari. Yego. Ukubyumva? Afana ndayikwigisha. Turakwigisha. Kugeza nyimenye. Turakwigisha, ufite minerivare. Afana ngenda kwigisha ku buntu. Oya, afana ngenda kwigisha ku buntu. Ndakwigisha ku Ubuse. buntu. Uvuze ngo iki? Afa oya, ni ku buntu. Oya, ntabwo Uvuze ngo iki? Witaga Oya, tukwigisha ku buntu, nta kibazo. yavugishwaga afana. Mugiye kunyigisha kandi mbimenye. Nincurangira umugore wanjye akambwira ko ntabyo namenye, ntabwo muvana muri bazima. Tukumva? Sibyo? Wahita ubimenya. Turakwigisha. Wahita ubimenya. Aho uzi ko reba, uzi ko afite amapeti atatu, atabimenya yatwica. Zayigema. Afa urabihita ubimenya nuko. Zayigema. Yaratamwigisha. Ufite n'inyenyeri. Nta nyenyeri. Afa oya, nta kintu avuze. Bafata gute? Umva kandi se kandi fani, urabanza ugasobanurirwa. Ariyo bigeze ku kintu cyo kwigisha, ibintu byo kuvuga ngo wambaye nka mapeti, wambaye ngo uzakoma ibi byose ubishyira hasi. Wakabaye kuba ufashe gerenade, pistori, karashinikofe yo gutwara za tobureti. Tuza rero tukwigishe, ibintu byo kujya ubishyira hasi, kandi ntabwo byo kurakara. Iyo urakaye ibintu birapfa. Ibintu mubwiye ni Afa ibintu ariko kubwira nibyo nubwo uri kumureba nabi. Gerageze ngo nisanishe namwe njyewe. Yego nyine, kugira ngo ubu ntabwo wafata gutya aka ngaka. Kubita afande. Ugira gutya, igikumwe kikaza, aka ngaka kagafata. Urumva mbikoze nka gutya ukarakara ukankubita, ubwo se twakwigisha gutya? Gira gutya, bashyiramo gutya, ugafata gutya, sibyo? Afa eguka gatoya. Eguka. Ugafata hano. Noneho ufatira akaboko. Igura umutwe gutya gutya. Gushaka kubona n'ibintu byo kurusha ku nzego. Oya, kandi fanika, nushaka ibintu byo kuraka, hari ibintu biri bugende neza. Sonya ko ngiye gucuranga afa. Hanyuma? Ahangaha ni kuri nuza. Naho kora hano gutya gutya. Wabyumvise, wabyumvise, wabyumvise. Urumva nyine. Ibi bigiye biranshira ku nshuro ya mbere. Buri gitari bayiga amezi 5 nyine. Afa, wabimenye. Ko nababwiye kunyigisha gitari, nababwiye Afa, kuza kumenya. wabimenye, wabimenye. Nyine, ariko n'uburyo bw'ibyishimo nyine ndaserebuye, urabikoze, ndaserebuye. Ndibeshya simbimenye, muravana muri abapfu. Afa, twabimenye. Oya, ntugire ikibazo. Banyu baraza baje gutwara. Nanjye ndaharanira ko uri bubimenye. Sawa, kandi twagiye. gira gutya akaguru rero, gira gutya ye, ku buryo Sawa. buri stand by. Ushobora gucurangira umugore wanjye ku buryo Hey. we ceceka wowe, turi n'ikibazo wowe. Umugore wanjye araguhobera wowe ukaba n'isoni. Turakoresha irihe zina rero? Eh, izina rye. Turakoresha irihe zina? Izina rye. Tubwire izina ry'umugore nyine. What? Eh. Tubwire izina Yitwa ry'umugore. Souvenir. Oya, Souvenir, ibyo ngibyo souvenir se ko ari urwibutso? Souvenir umugore yaba ari Gukorana nawe njyewe. Ntabwo ndi kuburana nawe. Kora akazi kawe rero naguhaye. Ariko nawe urarakaye. Ay, Kandi ikibazo. gitari ugomba kuba wishimye. Nishima mu biki? Dore fata hano, uri kuburana ubu byandi wabyibagiwe. Sawa, twagiye. Kandi ikindi, kano gatoki kawe uri kugahinda nkaho ufashe imbarutso. Aha ni ku murya, aha ni ku murya Murya, w'inanga. sawa. Twagiye. Gahinure Afa, ariko neza. ukoraho nk'umuntu uri gukarisa. What? Kora icyo ushaka, genda karisa gitari ya nta mugore mfite. Kubacuranga ahora afande. Yewe, nawe wari uzi ko mufite, uba wagiye ukamuzana nyine ukamukarosi, ko twebwe tubyita. Wagira ngo ni igiti. Niko twebwe tubyita gukarisa gitari. Noneho abagabo sha murifata muhagarika ikintu cy'igiti. What? Afande, ariko Ubuzima mugira ubwenge sha. No, nta bwenge dufite. Turi kukwigisha gitari, nta bwenge dufite. Ubuzi umuntu turamwigisha afande, reka nawe duhereye arapinga, nicyo kibazo cye. Turakwigisha duhereye Emera wawe ku musivile. uri gukunda ihangana. Genda guhangana nawe sha, genda guhangana nawe. Oya, oya, oya. Eh. Oya. Turi guhangana. Oya. Afande, ntabwo uri guhangana, ariko nawe wagira ngo uri ku Ahubwo. rugamba. Njye numvisha wenda kubimenya. Eh. Neza neza numvisha wenda kubimenya. Ahubwo yabimenye, nuko arakaye, ariko yabimenye. Hano ufata kwa kundi nkwereke gutya, ahubwo kano ukagira nka gutya, urumva? Usa ko kutari gufata ahantu nako. Wowe winkoraho sha. Nagukubita wowe, wowe urakora kuri afande wowe. Gusa yabuze. Umugore wanjye yagiye mubereye kino gikaritasi, reka nta n'isoni. Nihorera atatwibagiza. Ufite dread hano. Wowe nawe uri, sinzi ibintu urimo nawe uri kujya mu gihe. Twagiye sha. Twagiye. Gutya gutya, urumva? Iyo dutangiriye hano nibyo bita mu Gifaransa essayage, monsieur, kugerageza, kugerageza. Aka nakubwiye, kano gatoki ni ako mu mbarutso. Iyo ukagize gutyo biba ari mu Bakirangisha mbarutso. akazi. Wenda koresha aka, uzajya uhinduriramo wenda iki. Sawa, Uragoranye kubera ibintu. Wow, afande yabimenye. Wenda twumve. Afa, ibyo birahagije, wabimenye. Abibonye. Afande, wabimenye. Abibonye, abyumvise, yabimenye aho ngaho tayari. Aho nagiye. Wabimenye rwose. Tayari, tayari, tayari kabisa. Abana banjye bari bangicucu wanjye ryo. Wabimenye, afa. Wabimenye. Agutugatiye ku Ibintu birashimishije, birashimishije cyane. Ntabare, ibintu birashimishije. Unywa agacupa, nibwo bwa mbere nakwigisha umuntu gitari mu minota umwe ukabona bimenye akigoryiwe. Njyewe uri kumenyera gutyo sha, njye uri kumenyera gutyo. Umenya ikintu tuba tugiye guserebura, kano kaboko umukara. Serebura umenyera. Batanga babaye nuko batanga utangiza ibidukikije. Urabizi murakara nabi pe. Uzagima ako bya bintu birashimishije, ako bya bintu birashimishije, nanjye ndumiwe. Afande, afata vuba. Afa, ariko wabimenye kandi icyo washakaga. Nabimenye. Babimenye pe. Wabimenye. Hamagara madamu, hamagara madamu. Muhamagare. Oya, oya, oya. Hamagare iyo mbabu. What? Afa, wabimenye, ariko ushatse wamureka. We. Afa, wamureka ko wabimenye. We, nyababyeyi yanjye nukubirambe intandwi za we. Mvana reba n'izina none bibi none ukuze n'izina ry'Imana ubuze nakemera nyababyeyi yanjye ukayivanamo, ariko umuryo urawuciye koko. No, muciye mutese bigeze bite? Umuryo umwe ukurikiza 40. Afite amafaranga. Abantu bamubwira nanjye ngo nayo ngo 16,400. Ubwo haba hariho n'akamoto yangiye ingofero pe. Isingiyi nitwa Ivi na Ivi. Tugiye kureba ari njye nawe ninde we nyiri gitari. Ibyo kunyibanisha ngo uri fande, ngo urinde, reka reka. Yizane nyifatire, yizane, yizane, yizane nyifatire bahose wigendere. Ari ingofero nuyishaka uzayisanga muhira. Uzana ibintu byawe byo. Uri mu gihugu waza ukuri, njye waza namubwiza ukuri. Nubwo watuzanira pageza, nta kintu wanditse. Urancika. Genda, ariko ko twaye ingofero ushaka gusigara arimo ari iki? Ariko se nanone nawe rero, nawe uri kubu, nawe umucanga se wanyicira akajisho ukamubwira ngo dukoremo umufande ingofero. Mbese ko yaduciye umuryango? Oya, nawe ntukanshuke. Ibyo ngibyo ni ukundeba mu mutwe. Urabona gukuramo umufande ingofero, fata ino ngofero, reka reka, wareka kiriya gipapa hari abapaturo koko. Magitari. Yaryo mbona ntuzuye mu mutwe. Reka fande kamubwira ayikira ye, ntabwo nagusuzugura twagwa ukaruye ngo ariko. Tugiye kubafungira. Uzi nkubita urushyi n'unkubita ntushyiremo gerenade kuko byari kugutwara ikigo. Ushobora utishyura umuntu kuko afana. Fande, nta bana ufite wowe? Uzivuge ko ungongesheje burende ngewe ndabizi ngiye gupfa nyuma y'ibyo ngibyo. Buretse ku izina ry'Imana nta Roho Mutagatifu, amen. Nawe unyakire mu bawe mu bazimu akuzandika ijyane na fande.